as my best friend abantu batuzi barabizi abantu bose barabizi ihangane. ya bizabishika ariko ntibiba bikenewe izo mukumbura buri munsi iyo ngize ikibazo iyo ngize ibyiza kumbura papa buri munsi dufite imyaka 14 si jewe njenyine iyo generation yose hari umwana umwe avuze mu minembwe ngo iyo ururimbye ububombo se ngo niyo business iwabo natwe wagiraga muri secondaire barakubonaga nyine naho ngaho niyo secondaire twese niyo myaka twaga dushaka kuba dufite tenaho mutabutse ni mwene data wacu mwacu na kijege ni mwene data wacu mwacu tijawe inza ngiye i Rwanda kabiri cyoko gusura mutebusi mutebusi kandi yagiye wenyine anyajana n'abana basengeneza banje baki inzanja kubasura tukaja gutarama tugasenga mbabwije kuri ku Imana iri mu ijuru bazambaza n'amakuru yavira nteze ati ibyo dada ambwira umugabo w'umunyamurenge wo muri KDC ugisiri imbere nzamukubwira nimara kuvuga amakuru yawe unje yose nzavuga izina ry'uwo mugabo ati niwe waje hano niwe wakureze ati bamaye bari kumenya kuri mushiki wa mutebutsi gute bari kumenya ariya makuru yose icyo numva gusa ni uguharanira kugira neza ba banyamurengo zawumva kugeza uyu munsi bavuga ngo ibyaha byacu niwe babigira uwo nguzi uvuga ngo banyamurenge bagira ibyaha niwe munyabyaha ni kimwe n'uwo ngo nakubwiye ujye wagiye kundega kuri bamaye abanyamurenge tugira ibyaha niki gute iwe uzi ibyaha akora ibyaha byiwe yiyagiriza niwe munyabyaha abantu bakunzi ba Metals TV aho muherereye hose reka twizere kuko mumeze neza uramutse nawe utameze neza reka tukwihanganishe tugukomeza tukubwira ko ntakure cyane habaho Imana itakura umuntu ndetse kandi nanone ntakure cyane habaho Imana itageza umuntu ibibazo byose waba urimo ingorane zose waba urimo amarira yose waba uri kurira Imana ishobora kuyagukuramo Imana ikakugeza ndetse naho wifuza kugera uko bisanzwe rero muri studio za Metals TV muri kumwe nanjye Metals ariko kandi tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu twatumiye ni umumama muramubona muramuzi ubwa mbere agaragaye hano kuri kamera zacu za Metals TV ndatekereza ko ari nk'iciro ya kabiri ubwa mbere twamutumiye atubwira ubuhamya bwo mu Gatumba ukuntu bakorewe jenoside mu Gatumba ukuntu bishwe ariko atubwira n'ukuntu yabashije kurokoka muri iyo jenoside ariko uyu munsi rero adufitiye ubundi buhamya butandukanye nubwo ngubwo bwo mu Gatumba ariko kandi nabwo ni ubuhamya butangaje kandi bunababaje ukuntu yagiye arokoka impfu zitandukanye ibyo ngibyo byose araza kubitubwira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko reka tubanze tumuheze umwanya kugira ngo abashe kwibwira mwebwe mwese muri Mentos TV murakoze cyane Mentos TV ndabashimiye cyane ko mwagumye kutuzirikana kugira ngo tugume tuvuge imibabaro yacu kandi ndabyishimira nabihamya ko mugiye kutubera igisubizo buri muntu yagize umubabaro tubone aho uvugira bikugumamwo si n'umubabaro n'imibabaro bikugumamwo bikanakuvuna ariko Mentos TV Imana yo mwijuru baheze umugisha papa sandi cyane ibyo tuvuga biba bihe bituvamo tukabisheringa mu bandi bakabyumva ariko twege bikaba bituvuyemo hamwe n'ibyo reka nibwira abantu batanzi yego no mu studio amasura arahinduka nyine uko biba bimeze wenda bamwe ntibamenye ko ari wa wundi nije ubushize wakoresheje interview ya Gatumba masakre ya Gatumba ariko jewe ntemezanye n'abantu ko ari masakre nuko bazabayita ariko njewe narabivuze no kurundi iriya nani radio yindi wa connection nayo nabivuze ko njewe numva abazabayita masakre batazi baza bakora je ni genocide niko numva imyaka yose abanyamurenge barenganye ni genocide hamwe nibyo gibyo ni njewe wa wundi Irene mwami kazi mugisha nababwiye ko ndo umukobwa w'umusinzira mu nzu y'abakwakozi papa yitwaga Munyiginya Hemba akaba mwene Hemba nyine Hemba rwiyereka
Imana yamudukuyemo muri 96. Aho ni ho ubuhamya bwanje bwo gogotekwa ndaza kuhagaruka buhera. Aho nkaba umugore w'abasita mu nzu y'abaguge. Data buko akitwa Petero Rumanzi. Okurunundo w'abatorika. Umugabo wanje yitwaga Biguge Fabien Rumanzi. Ubushize nari abantu banyandikiye benshi bavuga ngo navuze data bukwe data bukwe, ni benshi narabumvishije, ariko ndavuze data bukwe nuvuga nde? Mbampaye mvuga papa mu kinyamurenge nyine gutsinda bibaho, ariko simpaye mvuga data bukwe mu bushize bw'isoni. Muvuga kubera mwubaha n'ibibazo nawe yahuye nabyo niyo atagihari, ariko ngomba kuvuga aho nashatswe. Kandi data bukwe yari inshuti yanjye, my best friend. Twabanye iminsi mikeya guseba, he was my best friend. Maze kubibwira no munsi na mentose yambwiye ko ntanga ubuhamya bwanje bwo bibazo nahuye nabyo, byanje nibirebire nibirebire nibirebire, tuzaguma tuze kubivuga. Ariko twavuganye duhitamo uyu munsi kuvuga amakuru yanjye yo gutekwa. Rero kugira simbatindire, reka mbabwire amakuru yanjye yo gutekwa. Intambara za Kongo z'ubu nyuma pana za zindi za Murere za iriya hirya, izi ngizi zigihari kugeza uyu munsi yabaye sheni imwe, zatangiye muri 96. Ubwo nari umugore. Nzasubira inyuma njye kubabwira ukuntu papa twabayeho n'ukuntu byagenze, ariko papa ntiyagira amahirwe yo kubyara. Jewe namenye ubwenge, ari jewe na musaza wanje dukurira mu biraro. Musaza wanje niwe wari mukuru kuri jewe, witwaga Kazungu Rwumbuguza. Yaguye yari umu ofisiye, yaguye Kinshasa muri ba bandi bari barangije Butare, bagenda ngo bagiye kuba bategetse abashyira mu gisirikare. Yatwikiwe muri ba bandi b'amapini Kinshasa. Yari yitwaga Kazungu Rwumbuguza Munyiginya. Naje nkamukurikira, dusanga inyuma nje namenye ubwenge mama ngo amaze gupfusha abana batatu bankurikira. Ari umurwayi baho ngaho urembye, aba mu bitaro mu masengesho bene uko nguko. Nje namenye ubwenge tuba mu biraro. Ariko sanga iwacu ni abatunzi abatwumva, si ibintu biriya abantu baza bivuga bahe bavuga hano muri Amerika twarashye wese ngo twatumeze gutyano. Nje mbishize kuri televiziyo, umuntu wese azayibona twari abatunzi. Namenye ubwenge tuba mu biraro na papa n'abashumba. Kurira muri ubwo buzima hagera igihe kimwe papa aratumandana ngo tuje kwiga Uvira. Turamanuka mpigira primere na secondaire ngira mu wa mbere. Ariko Uvira haguma kugorana, turananirwa cyane cyane abana bakuriye mu biraro. Kera gase ibi ngibi byungu bari mu gukura abantu mu kajoka bataragira n'umushasha bakama bamenyera. Igihe cyacu byari bigoye. Turasubira papa arahava agenda muri Byora. Tugere muri Byora ndashakwa. Ngo mara gushakwa kubera cya kibazo ko papa atabyaye. Amara imyaka kine ya ine imbaho nashatswe iwacu, kandi kwa data buko barankunda. Umugabo yageze acuruza, yari umucuruzi umugabo wanje. Imyaka ine wayigize kwa so ubukwe cyangwa wayigize kwa papa wawe? Oya, icyo gihe nari kwa data bukwe. Kwa ba data bukwe. Ba data bukwe ari muri Kivu nshakwa muri bera mubanje, ariko bambera ba data bukwe nzabavuga ubuta ndapamuza kubavuga ubu nyine. Ariko ndabashimira bambere ba data bukwe kandi baramubanje kugeza uyu munsi turi kumwe. Wakashima ntibari na baramubanje bo mwa Petero navuze, ni baramubanje bo mwa data wacu. Tubana neza ngo buce kubera impamvu za insecurite ya Congo. Umugabo wanje bahagaze bacuruza inka bakazikurimwo babakazizana zikagenda tereki, ni ukuvuga iriya nzira yindi za Lubumbashi za Kamina za Bukasayi, aha ariho hose.
nuko baragenda bari benshi mfite umuntu wabimbwira ngo bashike bavuye kugura inka imwe bagera ahantu hitwa kwa Mwanza simpazi barafata bari abagabo 27 barababoha bagiye kubica umupadiri umwe arabatorokesha urumva inka twari dufite zose zo gucuruza ubucuruzi icyo gihe gatwari twaravuye kwa ba data bukwiruhanika turi Kalemi babiburijwemo amafaranga yose inka zose zigenda iyo ngiyo ariko Imana iradufasha abagabo bararokoka baraza noneho ngo amare gushika turiga turavuga ngo reka nje ngende muri vacances icyo gihe papa yari inganje genda nkugiye muri vacances nari nzaye umwana wanje nari naraye mzaje icyo gihe se wari warashatswe umaze gushika aho washatswe urongera usubira mu ishuri noneho nkishakwa nta shuri nasubiyemo ariko ngo ngari Kalemi ndatangira washatswe natinze no kubyara namaze imyaka ine ntarabyara ibyacu byakera icyo gihe nicyo gihe mba narize neza inza kubyara umukobwa waje mukuru Patience yitwa Patience Nirera Niragire noneho tugendaga Kalemi pabyiri wundi mwana umukobwa waje wundi icyo gihe mfite Patience ongera Kalemi ntangira ishuri nkambaza ngo usubize inyuma uje gushaka washatswe ufite nk'imyaka ingahe kugira ngo abantu babashe kumva iwacu tumenyereye dushaka dufite imyaka 14 si jewe nje nyine iyo generasiyo yose hari umwana umwe avuze mu minembwe ngo yururimbye ububombo se ngo niyo business iwabo natwe wagiraga muri secondaire barakubonaga nyine naho ngaho niyo secondaire twese niyo myaka twaga dushaka kwa dufite iyo myaka ine wagize utarabyara utekereza ko watinze kubyara kubera ko wari ukiri muto wenda imyaka yo gusama yari itaragera cyangwa se ni ugutinda gusa bisanzwe aya ntagera bazokubesha njewe hari n'abandi bantu ko tuvugana twese abo twashakiwe rimwe bakavuga ngo twari tungana ariko nje nageze mbona mbaruta bamye batwarinda ubwo bashitse bira barimo kwirirwa bavuga by'ubu ngubu ngo basigaye babyara ari batoya ni ugupfa kwivugisha gusa nuko iwacu twari tugira umuco wacu wo kuyeranye n'abahungu mugakina mugaterana ibiti mukagira gute ariko ntihabaga amajambo yo y'ubusambanyi nta yari aha ariko ababikoze kera ni ukuri barabyaye bafite imyaka mike iza nibuka umwana umwe nishake muvuga izina umwana umwe yari umukazana wacu iza mwibuka uwo mwana ngo ni Rusiya n'umukobwa w'abasama akaba mukazana wacu mu basika she nageze mbona angana n'umubebe kandi naje natashe ndi muto urabyumva kibaza nti sikuyu uko nguyu nawe araje kwera ko imana bakera abanyamurenge ariko n'ubu ni imfura wagaze ushakwa ntuje mu murima ntugire gute ukazuhura ugatoragura ukamesa ugakubura ugahoma noneho nkareba ntese kwa kakana umugabo yitwaga ndagira ngo barahari nkumbuye inka kwa kakana kazoshobora ibituye dukora kandi ukabona ko ari ibintu biremereye nyine byari binaremereye rimwe tukanagenda mu nko tukirirwa dukinira iyo ngiyo tugataha amasaha yagiye nyine bene ibyo bintu ariko ako kana nkubwiza ukuri kw'imana kamye gatwari ndagira ngo le même jour none se wenyine ko dusigaye tubona abantu bashaka nyuma y'umwaka umwe imyaka ibiri y'abatarasama ugasanga kera icyabaye ikibazo ngo yabuze abana batangiye kuja mu matayo bahe basenga bahe barira ni ukuririmba mu busiguro bukeya mbifitiye ndagira ngo mbwire ubwoko bwanje n'abandi bose abakongomani ni ibihe by'imperuka biri mu gukoresha abantu bakarambirwa uko kurambirwa njewe ejo bundi nashingiye umuhungu wanje ni ukuri ko imana iri mu ijuru niyo yamara iyo myaka ine naje namaze sino complaining urubyaro ni urw'imana kandi ntihabyara umukuru ngo umutoya ntabyara habyara uwo imana yageneye ubwo ngubwo turabona ubuhamya abantu bamaze imyaka 40 bakabyara kandi njewe nkabifata nkaho ni umugisha wa famiye ndashobora kuza nkamamzara uwo munsi namara nkaza ngo ngafusha undi agatinda ariko yabyara akarira
undi agataha ari mukuru yashwe uwo munsi afite imyaka 20 akama atwara ndi uwo munsi wa undi watashe afite 18 19 akagomba kuzogeza apfuye ibyo ngibyo tugomba kubyumva tugomba kubyumva na amahirwe imana ibarahaye umuntu reka dukomeze muragenda muja kalemi noneho icyo gihe ngo bamare kunyagwa inka umupadiri abatorokesheje baraza bashikika Remi turavugana n'umugabo ngo reka je ngende muri vacances ngaje uko niko nagiye ingaje ngo ngiye muri vacances n'inzu tusige ibintu byose icyo najanye najanye amavalize y'abana aruva nari afite ababebe babiri umwe yari afite imyaka 2 undi yari afite ku kwezi pensha mu kwa kabiri amafalize y'abana gusa nuko n'ibintu nyine bende bisa ngibyo nyine byo kuzindukana inzu gumi kalemi mugaba sigarayo fata imodoka mva kalemi inshitsa force bendera twari kwaragira umugisha tukagira inshuti chef de personnel wa force bendera yitwaga papa bunduki I think ko atagihari ariko amahoro naba wenda tuzasubira tuje kubareba twajanye na camionette nyine ya force bendera iyo ngiyo nibiriye by'umuriro chef de personnel wa SNL ni mu camionette yabo niyo yantwaye turagenda dushika petiri wiwe papa yarabizize amenya communication ya kera ukuntu yageze igenda yohereje abashi baraza baradufata n'abana banje babiri baratujana shike n'ahantu yitwa mu kajo kandashushirwa kweri ndashushirwa hari uwundi mu papa w'umunyabyinshingo ni gitungano iso abamarehe mu ndendeke nabanyabyinshi simenyaga inzu yabo neza ariko nabanyabyinshi iyi baramubuze umumenya usinze ukuntu umushumwaga yaduciyeho haragenda ngo ashike kubiraro bageze baza kugura amatara amubwira ati hariya hari umumama w'umunyamurenge nije mujenyine waruciye muri iyo nzira y'umunyamurenge atufite ubwana bubiri butoya yarwaye abaki bamufite ni batatu baricaye bose yananiwe guhaguruka gitungano ahita afata umuhungu we witwa Rumumba n'umwuzukuru wiwe sinibutse izina ryiwe nuko kari kamaze kuba kana kake imyaka 14 baraza n'amata baraza batugeraho turi baduheza amata hari mu kajo kaba n'imbeho nishi imbeho itari meze nk'aya masino ya Amerika kwa imbeho zinshi ni iwacu nuko baranyihanganisha turagenda turaraho ngaho kwa kubiraro zo kwa gitungano ahantu hitwa ikaburakwa iryo joro dushitse gitungana hita wenyine agenda n'amaguru iwe data imana izo muheza umugisha agenda aja hakujya mu biraro zo kwa papa za kumubwira gati impami kazi arashitse siza amaze bamaze kurya ariko weta yarya yacuci ariko umugabo yari yantekereye n'imiti impamvu gana nasize umugabo wanje asubiye inyuma ngo bari bagiye kuburana izonka zabo zanyazwe iriya nuko papa bahita bagarukana gitungana iryo joro saa kenda ya nijoro papa angeraho buce mu gitondo biranga ko mpaguruka noneho abanyamurenge bagira imiti yabo bazana amata baradumbiranya ngo ashushe na koje barampereza ndanywa kugira ngo niruke ngo igisiyo kimvemo biratangira nyine tuva aho ngaho twama dusubira no kane na wa musaza gitungano yagaza agenda yashize yatambitse n'inkoni mu mugongo sinzi niba aragira ikibazo nyabaki nimba ari cy'umugongo nimba ageze acumbagira sinibutse neza ariko I think turagenda nangwa mu biraro kwa papa tuhasanga umufurero witwa Regeza yari nibaga ibizina rya papa wiwe ariko uwo papa wiwe ngo soga ku ruhemba yari yaramuhaye inka zitatu ese ni Regeza ndemana yuko nibaga ibizina ryase noneho kera uko byagaza bimera bakamaba bavandimwe uko Regeza ngo yari mukuru wa papa nubundi umugore we niwe wagaze ukora amagari akagenda guhaha akazanira papa imyumba atangwa mu biraro kandi aho barabatunze ibinga ndagenda ngo mpashike papa ahita agenda kwa Regeza aja kubabwira umugore wiwe maze kwibagirwa abantu nta kibazo ni mu ka Regeza yamaze aho ngaho mu kiraro cyacu kundwaza urumva nari mfite abana babiri nsanze papa mu biraro n'abashumba babiri n'umugabo umwe mutakure ndagira ngo sinibutse izina ryiwe nuko uwo mama araza kundwaza mamukubwa umugore ga uwo mamukubwa n'umugore wa mufurero Regeza
turabana muri icyo kiraro akamaringa agasubira uwo mugabo akaja kumutekera agasara kagaruka akamara iminsi ibiri neza tumara n'ukwezi andwajije nuko gariko ganajaga muri vacances ngo nzosubirayo ubwo ngubwo nageze aho ngaho nagwariye ku minsi 12 y'ukwezi ku 9 na 1992 ku minsi 12 y'ukwezi ku 9 niwo munsi nageze aho mukajoka aho muri izo biraro wari urwari ha handi gana nari sa kwaguye umwuma kubera ko mu busango sinzi kugenda n'amaguru nuko ndahabaye uwo muryango urumva niwo nasanze gaho kwaregeza kugeza nkize nibo baje no kuntwara tukaza tugenda mu isoko ku gipimo ndaruha ndahamenyera ndamenyekana kabisa ariko ndacyari muri ya mudu yo kuzosubira kare biratuye ngo bigeraho ngaho iyo umugabo yasigaye zanka zaba abapadiri zanyazwe iri imwoba bakaza bahereza umuntu simpanyibuka ariko twadufaranga tudafatika araza rero kutureba tumaze amezi nk'arindwi oya ye yaje tumaze nka ya arindwi baraza abari haza kutureba sanga twabaye neza tumeze neza nanjega namaze gukunda icyo gihuru ni munka n'ugukamisha n'uguteka imyumbati n'ugucunda n'ukuja mu isoko mugahira bakishiba kikorera imyumbati n'amafu n'ibiki no kandi ga papa wibuke aba wenyine mami we yari yaragiye yari yaraciye mu ibato agenda kwa data wacu mu marunde ni mu mibunda yego ndahazi papa ni waruha aba wenyine urahazi ya noneho umugabo araje ngo amare gushika iwacu aravuze gati tugende tumare amare kuva tugende papa mubaje isuko ba makuru nyine uko byagenze arayamubwiye tukaba dufite inka zacu zitari ninshi ariko inka zimeze neza zibyaye zeze cyutse inganje zikamaze mu munsi zaraye zibyaye papa arambwiye ati ariko ko habona urugo rwawe rumeze ukabona n'ukuntu inka yawe imeze tuwogurisha twari dufite ibimasa bibiri bikuru kabisa bikuru by'ibimasa by'imya tuwogurisha bino bimasa byawe ngo usubireyo niba udandaza ariko ubureke urugo rwawe hano barabiganira barumvikana ngo ugagurishe bya bimasa papa muhereza n'ikindi kimasa ngo asubiraje gucuruza tumara namara gufatisha kandi tuzabona gusubirayo ariko yamara kugenda nje na papa yari inshuti yanje magara my dad he was my best friend abantu batuzi barabise abantu bose barabise pole cyane ihangane ya zabishika ariko ntibiba bikenewe izo mukumbura buri munsi iyo ngize ikibazo iyo ngize ibyiza kumbura papa buri munsi yari inshuti yanje bugufi ugukwiye ngo amara gusubirayo papa arambwira ati se ako umugabo wawe agiye nawe nuko habona duturanye hano kuriya niki kiri kalemi utari mukubona hano ubwimbwire tugikore turebe ko umugabo wawe yaza twemerera kugira ngo muze tubane mwami kazi singira aba naho ujya musaza wanjye icyo gihe yari ku masomero ubumbashe ya uwo mwaka yari ku masomero ubumba cyagihe naje yari ku masomo nuko ngo amare ati mba hano jenyine turakuma nyine tukabivuga na papa twaga twicara hanze na papa tukavuga tugaseka tukanezerwa ankundira papa no kuvuga ngo ankundira abana yagombaga kuba kund of course nuko ngo amare turaguma turavugana ndavuga nta kibazo reka turinde ko bizomera ariko naje mu myaka yanje nari ifite numvaga nyine ni mu kiraro ni uhavinga fine singomba kuguma aho ngaho n'abana banje finali umugabo aragenda asubira giriya gucuruza aragenda aracuruza baracuruza bigera ahantu ifaranga zitangira gufatika ngo buce baraza force bendera musaza wanje cyagiye yagiye ku masomo sinzi ikintu ngo sinzi ibintu byabaye ibumbashi ndwara magreve tiyatinze yaragaruka
baraza na waraza agera iwacu nawe afata inka ziwe zitatu zibiri papa yageza abongera amuheza nawe ya gatatu nawe arasaba baragenda baje gucuruza noneho hafunguka line y'inoro baza kugura inoro bakagura inoro ibendera bakazijana ikareme ngo bageraho ngaho bafata umuko w'urya papa bunduki ujyana kubwiye chef de personnel ni mu nzu yo twari tubana inzu ye niyo twari tubamwe iyo minsi nakubwiye kareme umuko wiwe umugore wa Darehema akaba aruzi Jean Kigoma uwo muhungu aragiye baraje bamuhaye inora aragenda ngo ashike ibote bagiyemo bagiye ikigoma irazamo iwe yari ka famiye yageze agenda kagurisha akabazanira apana kuvuga ngo yaranguye akabazanira amafaranga yabo yose kubera ko abanyamurenge kuva twaba muri Congo tuba muri insecurity nyine umunyamurenge yagenda nyine akabatera kaseri noneho bakaziheza umugabo wa Darehema akaba rujana kagurisha akabeza amafaranga yabo ko yagurisha ikigoma bonyine bakamushimira ngo bagere mu nzira ibote bajanye naryo rirazaba nabo baviriyemo ahimana bari ko bagaruka bambaye tutura ya amafaranga kandi ashirira umwongombo noneho papa arababwira ati ibi bintu byanze nimuze mu ruhuke ubwo gako turagera muri za 93 uko uwo musaza wanje na waraza aragenda ngo amare kugenda ubwo twari tuja muri za 93 nibwo bwa bundi abanyamurenge bose bari kwaje kwigisha i Burundi kwa Ndadaye aragenda nawo yabaye mucika cumu wa kwa Ndadaye biragiye bigera aho ngaho mugabo na byanze aragaruka rero tuza gutura inganji turagenda ahantu guhitwa ngo ni kuri Kirumba turubaka amazu turatura aho ni muri za 1993 niho bihe bigera turatura nkazi rororoka twari tugira intama umuntu wese wabaye inganji nahabona azobimenya twari tugira intama marase muri Swisse umusozi wageza wuzura nuko bako intama zacu zibiri zageze kabikimasa intamaze cyutsa pani nkuru inkazi rororoka turatura turahingisha imirima tuba bacuruzi tukagenda ikigoma turatura ngo hagare muri 96 intambara ya Mobutu uzanye uzo tuzabivuga nyuma iraduka nizere ko aho ngaho hariho ubuhamya bwabwiye gutangira rero ubuhamya bwiye gutangira naho ngaho ngo mara gutangira wa mufrero papa mukuba regeza na wari gapita wahi wapi aza kubwira papa ati ibintu byakomeye bafasha abantu mu gatoki natwe twari tubizi papa arambwira ati none se tugire gute yageze ati nimuhunge tibazoza ngo babikire hano habe n'abafurero muzamubona duhuranye hano ngo n'abakristo ati njye yaganije muzavuga n'umupagani yaragira abagore babiri nawe yari yarabuze ibyara ariko aba nibo bazobica papa yamayanga ati njyewe mpunga nta kibazo tugirana n'umuntu ariko umugabo wanje mama bakavuga ati nyabona duhunge n'ubundi yaje kera twaraye twicaye noneho regaza aramubwira ati wa mudogo ati ko wanze reka nje ngende uwo mupfure n'imbaga ihaba azumviye interview ya mavi wacu iwacu icyo gatwari kwaravuye ngo hatwari kwarubase hari ko hepfo hasa nkaho ari ko mu bihuru birebire tugenda ahantu iwacu mu rugarama mu nyovu nyine hajya abanyamurenge bazaba duha tumeze nyine wumve nawe umeze ukuntu kwari tumeze kuwo ubyumva ukuntu twari tumeze neza regaza aragenda vi wacu aho ngaho mu rugarama aragenda gerifizi kwa Mandevu naho Mandevu yari inshuti yacu iwacu si cyane bageze baza kuhakora madega hari amazi kubungira abanyamurenge batari bakeya ariko tukagira protection ya Mandevu umukongomani gusa umuzayiru akwari kumutura aragenda gere yaramubaza aramubwira ati inshuti zawe bimeze gukemeza gutya Mandevu aramubwira ati uracyageze batarabica ati wirukwa kugereyo regaza aragenda gerayo yarashitse ngo ntiyoga yarariye gusa arasora agaruka buca kandi ageze iwacu kandi hari kure ifizi ni wacu araje ati nimuhunge ngo dukore kuri papa ati muhunge ibiki amakuru y'abafurero so kugira gusa ngo tugende noneho nje nkamubwira ati papa uzi kuri inshuti yaje regeza ni mukuru wawe none niko tuha mupinga umuntu wagifiza akagaruka ati byihore byo ndubyana ibintu byabere mu gatoki biraza hani nganje gute regaza aragi asubiye waje kuryama nijoro kandi tubona arashitse ati keraga abapfurero bagumutse niba mutaza amakuru ati riya za gisengeti iyo tuzatumva za gisengeti iriya hijya nimba ari za hehe za
gisengeti ntibagiye n'ahandi ukuntu bahageze abahinda ati kera abafurero batangiye hari abafurero batemye inka z'abanyamurenge iryo joro n'ubwo baburaba turagiye tuje mu gihuru hepfo icyo gihuru tukimara nk'amayinga abiri papa yaranze ko tuyobora nyine ngo tugende ngo buce baragiye mu gitondo regezaga niwuze utuzanira ibintu aho ngaho bagakama inka zacu bakatuzanira amata abasaza bakanga kuyanywa ngo abafurero bayakamye twe tukayanywa kandi ari inka zacu rero bakama dufite n'abana b'impinja nuko naho gaca ijya minsi nabaye inganji nabyariye abana babanje babiri b'abahungu umwe iyo ntambara yatangiye maze yinga mbyaye turatangiye baragiye regeza aravuga ati nta kindi iyo bintu zabaye nta kindi kiza gifasha abantu n'inyama aragiye abazi ikimasa cy'iwacu kimwe cy'incuke papa mubwira icyo abazi kuga ngo barazisigaranye ngo bazogaruka abagabo kuzifata babazi ikimasa cy'incuke inyama barazizanye abanyamurenge tumaze guhura turi benshi noneho bakaza bagenda basatura satura famiye igatwara izaba mu kazi bisa gusa n'umunyu rero garatubwiye ati ni ukurya mugenda murya gatoya kandi bamavuga ngo bashiremo umunyu mwinshi mukagira inyota mukanywa amazi nuko iyo niyo abasirikare bazaba bayita ngo niki harya nene umuntu amaze kwibagirwa byose mba ari resheni niyo resheni badutekereye turagiye dutangiye kugenda ariko hakaba undi mugabo w'abagorora twari tubana ngo ni kajonga basigara inyuma ibyo azabivuga ku butaha turagiye tugeze ahantu hitwa mu rubonja turaraye bafashe abashe bari batwikorereye imizigo baragiye gutata ku nkombe ngo ya rubonja uko gasimbazi nagegaza paca nijoro basanze nta bantu bahari turagiye turajabuka twese umunsi w'abantu wo gushira iyo tujabuka niko tuba tuvugaga basigaye tukama tuguma tukagenda ngo tujabuke bagenda umwanya mutaba bavuga ngo abana nibaruhuke turyama hakiri hafi nabo ngo babyuke mu gitondo basanga icyambu cyarega kiha abantu benshi baradukurikira basanga nibwo tubyutse tuba tuzamuke imisozi ngo yibonjwa amateka yaje rero arageze wibuke ko nari maze nk'amayinga atatu mzaye ya utange mama nabyaye iyo minsi pe kugira y'umwana nari maranye mama yari amaze ukwezi abyaye umwana we tuza yapfuye ameze nabi noneho jewe nkaba nije wari ubyaye nyuma yiwe ariko iwe yapfushije ba bashumba twari dufite bikoreye bajanye abana n'abagabo bari imbere jewe na mama dusigara inyuma ariko iryo joro turi aho ngaho muri icyo gihe tujabutse rubonja twari tubana n'umugabo w'abadinzi witwa gapingi arahanura aravuga ngo imana iramubwiye ngo twese twirege ngo harimo abageni bagiye kudukurwamo abantu bose abanyamurenge imana iradukunda turirega turarangiza noneho ngo tumare kunanirwa kugenda abantu bose bamavuga ngo ni twebwe dupfa jewe na mama icyo gihe mu gitondo tuzinditse tugenda twaraye twireze noneho icyo gihe abagabo bari imbere twe turi inyuma na mama twembi tudashoboye je kuva bamaze no kwirega namye ngo hari inzoka yo kwiruka tuje kubona tubone inyuma yacu abasirikare bamaye nyine kujya bazabambara baraje ngo batugereho hari hariho abagabo babiri ni ukuri baresha kandi bangana gute batugereho ngo batugereho bamaje kurasa ngo baje kuturasa abakongomani barabafata wari wowe na mama wawe mwasigaye mama wanje gusa twasigaye inyuma abandi bose bagiye gurupe yacu twari abantu 48 urumva nije na mama gusa turi inyuma abandi bose 40 n'abatandatu bagiye bari imbere n'abana bose ari twembe ntamu ari ufite umwana mama yari yapfushije uwanje bari bamutwaye umushoro umufite noneho ngo baje kuturasa abakongomani barabafata baragwana kugwana bakazama bavuga ngo ubuzi bw'akazi mu kinyarwanda ko z'abatutsi kandi abariho tumenyeraga ko ari interahamwe b'abakongomani barabwira ati twebwe muri kongo nta kwica umugore n'abana nimutambuke mukurikira abagabo iriya bagiye baratambutse badusizeho abasore babiri bababembe dusigaye aho ngaho ngo tumare gusigara aho ngaho b'abakongomani baratangiye baratubwira ati ziriya ni interahamwe rero ari wanjye bazaho ni interahamwe ngo ni banajeshi ba Byarimana ngo aba ngo banawana mubaya ngo muombe Mungu tukule basimali ngo muombe Mungu
ari baba bembe bababwira baba bembe ga bahungu babiri ngo tuombe Mungu asiende kuangamiza watoto kule mbele na bamama ngo lakini ngo tuamini kama batabafanya kitu ngo kuko bajanye nabandi bakongomana ati naho mwebwe muhumure mufite abana ndababwira amakuru yose ukuntu tumeze n'abagabo bari imbere n'abana bacu uyu ni mama ati mama humura nta muntu wabakoraho niyo ari abasirikari b'u Rwanda nta wudukoraho bahabyarimana nta wubakoraho hano ni iwacu atiri imbere naho wenda nimba hari umugabo bafata turabizi ko bamwica ariko abantu baragaruka tuzobana namwe Kongo nimara gutungana muzotaha ati kandi abagabo ni bafanatwe twobashaka nari nkiri mutoya gate tuzoshaka uyu mwana wawe utubere mabukwe turicaye aho ngaho na kandi na marespe menshi nyine kujya kwa bakongomani baraguma baravuga ariko mama mama akama mbwira ngo mwamika ngo abantu bashize nase mama ngo abantu bashize nta masaso turumva tuguma aho ngaho kaba twagiye guhunga twagiye tugira intoro tukazibika mu nzu guhera igihe cy'inkotanyi zo twagiye gutanga hariho umukazana wa papa witwaga Rukenugwa ndagira ngo muramuzi mu mateka papa gafu yari mubyara wa papa twagaye ni wabo kwa mama we niho bari bazabikubwira mu bushize twagaye dutanga inoro twese Rukenugwa kaza akazifata zazi twagaye kohereza nyine natwe nuko ariko aranatubwira ati ibihe ntibimeze neza tukagenda twagurisha imasa tukabika inoro kugira tuzozihungane ubwo ngubwo njewe none ngo tuje guhungaga icyo gihe mu gihuru badusonere bakama mushanyura igitenge bagasona umweko inyako ntiyari igihe abigihe cyacu tugafata amabule y'inori kiri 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 nari mfite ibiri 12 by'inoro mami we yari yaranze ngo ntanora twara papa akagira izindi umugabo akagira izindi twagenda tugira nabe nangaha mu dushati tw'abana bagashyiramo nk'ikiro ubwo ngubwo ndicara ndabwira nti mureke ngende kuri bathroom ngende kuri toilette ndamanuka namavuga nti aba bebembe baduteke bica abantu nibamara nizi noro bazozirye namafata kiri uzi ufunga utubure namaze ifata zose ndafukumura namantenera ku musozi kandi nta toilette nari ngiho nari ngiye kuzita gusana nabyiyumviriye nti bakazitware ndagaruka turicaye hahandi noneho hajya twicaye hakaba hari abagabo b'abasama bo kwa Gitongo bari barasigaye nyuma mu biraro ngibo nti basiga inka zabo intambara giratangira iri iwacu twavuye inganje nabo barahunga baza ari abagabo batandatu ubwo abashumba baza bikorera inkoni zifite ibiki baba bembe babiri twicaranye yo ati dore inkotanyi zidushyitseho bama birukwa kati nimuhoje duhunge naje nyine na mama kurikira ngo duhunge mama arambwira ati se kurabakurikira gute niba ari inkotanyi yo tuzirinze kuko iyo umuntu kera byabaye kuri z'amategiti namangaruka ndica iruhande rwa mama baba bembe ati nimuze duhunge inkotanyi zirabica mama akambwira ati bihorere iboga ko bariruka amakundura inkotanyi zabica dusigaye aho ngaho ba bagabo nabo bari baserutse aho gasoso batangiye kumanuka ati ese muri bande nimuturinde nitwebwe turi basengabiro baraje batugezeho ngo batugereho twebwe ntitwafata ya nzira baravuga ati tuzamuka aha ngaha duyagiye twama tumanuka duca mu rundi ruhande rw'ibumoso mu misozi gutekwa kwa mbere kuba gushiriye aho ngaho tuza gutaha nijoro dusanga papa bamwishe n'umumama nimushenge mu bashombo urya mu papa gapingi wo hanuye ngo abantu bitunganye hari abantu bagiye kudukurwamo inzira yo kuvaga yogera mirembwe tuzayivuga undi munsi abo babembe bari babafashe abo babasigaranye urumva izo nterahamwe ntacu zabatwaye kubera ko zari zikomeje zikurikira nizo zagiye kwica abantu ruguru tuzabivuga ubutaha babambura ibintu byose bariko bacuza bagacuza n'intumbi bishe n'abana kujyaga ababembe babangiye batabica bakamabambura amahuzi yose gazanoro zose n'ibiki byose bigenderamo ariko bwa bundi jewe abanyamurenge bake ndasobanirwa nk'ahandi kureba za noro noro ni amabure n'ikutubuye zaratembye mbona tubiri nitwo nazanye naraduhurukanye uvure nitwo natangiye kwiinstalamo utangira kwicuza icyatumye uje kuzi nuko turagenda urugezi ni rurerure niho nari ntangiye kukubwira turahuruka mu minembwe turatura ni birebire tuzabivuga ubutaha noneho tujya ku rugenzi rwawe rwo gutekwa rwo gutekwa y'ubuvira
turagera intambara yaba mu gatumba narakubwiye ko nje nari umuduwaniyeri subiraga uvira mu kazi ndatangira ndakora nyine mu madifikilite yaba mayimayi kubohwa narisharije na importasiyo hagera umwanya wa importasiyo bwagatangira akazi saa kumi bakamboha bakanyicaza mu kazu ba mayi saa kumi yagera amakamyo avuye inyuma bakandekura mba muri ubwo buzima bagira kugira ngo mpunge sinkagaruke mu kazi ubwo nari nkorana ba mayimayi gusa noneho ngo buca umunsi umwe ndaza ndakora ngo habe saa moya nicyo duwane yageze ifungwa dutashye duwane yari igira basi yayo buriya bubasi nyine bw'abantu cumi na batanu bwa la colombe nimba warabubonye nawe muri afurika nkoje kwicara nijoro ahagaze wicara imbere imbere numva hicara shofere na sikirisaliste nanje umugore umwe w'umumayimayi yamagenda yamayicara imbere umwanya wawe umwanya wanje noneho umusikisaliste twakoranaga witwa mbarara nimba ari mbarara w'umushi bene uko nguko arambwira ati sekuru aza kwicara hano mu bige tuzi ko aha ngaha hari umwanya wayo yamye ninjira n'imbere yiwe agenda mu mwanya w'uwo kugiraga ngo nawe aze yicara umwanya wanjye kuri aza kwicara ngo wundi icara he ati iyo wicaye aho ngaho ndicara hano ntuzi ko mwami kazaza mu mwanya wiwe ntabwo aza banyita dayirene ntuzi ko dayirene aza akicara mu mwanya wiwe yamamubwira ngo njyo mana kongo irishari bika ngo munakwagana munakwagana tumikishwa n'abanyarwanda uwo ngo aramubwira ati nje wisi imodoka yaje ni imodoka ya duwane n'izi yishyura yishyura abaduwane nta mu imigirate winjiramo wari umukozi wa imigirasiyo nta winjiramo aranga ngo amare kwangaje nari ntaravane muri ofisi ndaza nsanga ko baradisikita noneho ndamubwira ati mwihorere mwihorere nje ndicara hano inyuma n'abandi ngo nje kwicara na wa mushi arahava araza twembi twicara inyuma aravuga ati ngaho rero ubundi nawe ushaka kwicara imbere nagende urumva kwicara imbere muri afurika ndagira ngo ni nka yo sigisi ati nagende bicarane hariya twebwe turicara hano inyuma araza data turicara naho ngaho inyuma turagiye naho kera ni ibibazo byabaye turagenda tutarahaguruka mbona shefu de posite yitwaga famiye koko ngiye kubivuga ndayibagirwa n'iyindi famiye y'abashibo twari n'abanebo aho twari dutuye mbere tutarahunga niwo wari shefu wa imigirasiyo ubwo ngubwo aramuhamagaye baragiye hanze barabashibo mbi baravuganye aramubwiye ati ko ndahamagara kuri biro ibuvira ngo kubera ko hano ibintu mpaye mpabona tuzi guhurukana mwamikazi ati none waretse mukaguma hano tukaguma hano n'abasirikari kubera hariho n'abasirikari bacu baherutse dusanzwe dukorana ntujane mwamikazi ati ntaca mu gasenga wa mugabo aramubwira ati bareka abashinzwe babapfurira ati ntibagire induru ndabahereza ifaranga ati oke imodoka iradakora turagenda ariko gajenti yabimbwira yaje kumbwira nyuma navuye amateka turagana ngo tujye gushuka kuri kavimvi hariya kuri rompwe bifurika sigendi bukavu nija i Burundi tuhasanze bariyeri baraturembye twese bamaye ntazamambwira ngo abe ari ganidamu wa mikazi ndabwira nti muzuri baraseka n'aba mayimayi babiri bari imbere turatambuka turagenda ngo tugere mu gasenga ku bantu bahazi poni yigabura gasenga na murongwe ariko mbere y'uko ushika kuri po hari irindi barabara riza rikata rimwe rikagenda haruguru irindi hepfo tuhasanga bariyeri ihagaze aho abana ba mayimayi bane barayihagaritse n'umugozi bawushyize mu ibarabara ibasi irahagaze baravuga mwa mikazi yiko wumva wa mugore yamagira wuca ariko wa wundi wagiye imbere kwicara ariko umugabo bacyara imbere aramubwira ngo uko nashidagane uwo mwana yari umwana w'umubembe kandi yaragize iminsi ambwira ukuntu we banshakisha aramubwira ngo uko nashidaga naho kandi uwo mugore wa mayimayi nawe yitwaga irene ariko iyo ntibamwite dayirene nije bahagaze bita dayirene uwo nguwo bakamwita gusa irene tirene uko nashidagane yamubwira ngo funga kinyo yako iwe yari akiri umwana muto w'umusore wenda yari afite nk'imyaka 22 gutya bene 24 ariko yari afite imyaka ibiri ya iniverisite yari afite nka 20 wenda ni 4 n'5 ariko nyine yari umwana muto yacagiye aracecetse umwana
bamaye bahita bakingura ibasi ati sohoka ngo sohoke na wa mugabo w'umushimbarara turasohokana baramubwira ngo naho ko munyarwanda aravuga ati nta munyarwanda dufite muno bamukubita urushi kurabwa nta munyarwanda dufite muno uyu ni umuke ambwira ati uyu ni umunyamurenge ni umukozi wacu ibyo by'abanyarwanda simpe yamenya aho yabiva kandi imaze umwanya nyuma gantu yahagaze ambwira ati keraga nari ntagiye kujuku bamukubita urushi ati mbu nyine asubira mu modoka aranga ngo ntayisubiramo baramukubita kinshi kazingahe bararengeza bata mu modoka imodoka ya medecolejeho gandi hasi naho uwo munsi hari ukuntu nagaze nkwepa bahagaze baranga ko ngenda mu bana i Burundi karinda kujya bafunga bagiye naje abasirikare ba RCD basa nabaye bankwigira nkagenda uwo munsi hewa ntiyari yabaye neza tenya kubwira ngo nyangaje wafere kuvuga ngo ndoroke reka nsubire uwo vira nzoba ngenda nejo abana b'abanyamurenge n'abanyamurenge bose ntari ubwikisha ifaranga zabo kuri duane kandi cyagihe ni abana bose bari bargiye kwigira i Burundi ni ukuvuga ko ari je wagaze uje gusa amafaranga y'abana ari abaje ku bitaro abanyamurenge ari abana baje ku ishuri ari ababyeyi babaruguru bishura abana baba amafaranga ni ukuvuga ngo yari imaze kumenyekana ifaranga zose zagaye ziza kandi sizamenye ukuntu babimenye bakaza bose bakazinza naragaze uje gusa ifaranga zirenga ibihumbi 300 z'amadolari kandi ni ukuri kw'imana byabiga byaba bitaro byabishura abana baba amazu ababagaburira nta faranga na jane zo kuvuga ngo ko ndafinansa politiki iyo ari yo yose uwo munsi rero nari mfite ahubwo nkeya amadolari 700 hahandi banyururukirije nta kindi bakoze nanambaye ikanzu rya bubu n'igitenge ndani nyine kujya ko abanyamurenge bakongomanitse batwambara nambaye n'ikirato cya ferume n'isaka ameni sheneti na irene bintu zose nyine nambaye gusidineti niyo nari tarambara hahandi imodoka yose yaragiye barampagarika banyaka ya sakame erezima ubwo nta muntu wari ukugenda nta karite nari mfite karite yanje polisi itwaye banyatse ya sakame bahari amafaranga n'amadolari 700 atasa amafaranga nayiki aya amafaranga ntinayabona biga i Burundi ababyeyi babo bampaye hano nyabashiki ati yahehe ko arahe kujana kwa mutebutsi icyo gihe ga bamutebutse ubwo ko bari muri refugee choko ndababwira nti ifaranga zo kwa mutebutsi sinozicisha hano niba muzi ko hari zazigenda nje nti muzi imperezo kandi si amadolari 700 abasirikari 100 bararishwa na dolari 700 izo ni ifaranga zinshi zoca handi tariko sinje zocamo koga ko barankubita nacyagiye kuri duane mbere cyagihe muri basi nanje cyagiye bakwakubita ujye mushingo yinjira mu modoka bankubise inshi nkazi biri mu maso bakankubita ariko abakongomani nshaka no kubwira abantu bose ni ukuri abakongomani bagomba kwicura tukagwanira ku mugozi umwe abakongomani ubwabo abakongomani si abana babi gusa barinjiriwe ababinjiriye bazobamenye babamenye kubera iki aba babinjiriye si abanyamurenge gusa bapfusha njengira inshuti zanjye zinshi z'abakongomani bangana na mama abana babo bose barashize basigaranye utwuzukuru kandi bamazwe n'intambara ndi imbere y'imana hari umumama umwe watekeye muri abandi bagiye za masango abafurere bamwe bakabakota amaso bakarira bakavuga ati natwe turi ababyeyi ibingibi babaye zotubaho n'ejo icyo duhereza abakongomani bose tugasenyera ku mugozi umwe tukitandukanya n'abantu batwinjiriye bo kuvuga ngo baza bica umwana bamwicaye na nyina nasi n'indi iri mu nda bayisature narabikubwiye wamusubiza mu gatumba kongo yogira amahoro ntabwo abakongomani twigeze twangana ni satani nyine yaje ariko icyangombwa ni ukubyiyumvisamo tukabitekereza tukareka abapolitisi twenyine abaturage tukabyiyumvira tukava muri buriya bugome baduteje iyo ntambara yawe aho ngaho bagukubitaga bakunyaza amafaranga nkuramo ibintu byose n'amasheneti amayera niyo nari numvaga ko gutwi kwagiye bakaza banyambura n'isaha na aliyansi ikintu cyose nambaye bakuramo sigara ni kanshi ibyo hejuru nambaye bama bamanura inzira yo mu gasenga yo hepfo nta wundi muntu wayigezemo ngo agaruke n'ijewe sinzi ikizanyica ndagenda banyiza mu kazu kamwe k'ibaraza karimo indarasa usu tudarasa twimbaho muri afurika benshi baratubwira barakanyicajeho karimo kura
agashambrete kamwe karimo indaraza zibiri banyicajemo barashyitse baransopse bumvega nawe gusopwa nyine ni ukugusiga hanze barambwiye ati cara aho ngaho urinde komanda araje n'ugucira urubanza bakamanywa ikimogo cya hejuru yanjye n'uwo munsi wa mbere n'umushodere y'ikimogo bagasohoka bakagenda hanze bakagaruka noneho umwe arambwira ati wewe niba wazo bakubaza ikintu cyose uzoza uvuga ko utari umupolitisi none bakagaruka bakambwira ati uri hano kubera iki tica sinkize ni iki gituma muzamugira nabi tica sindi umupolitisi ibyo muvuga nje sindi umupolitisiye ntabwo koko kera ko baranyagiriza ndi umusirikare te sindi umupolitisiye sindi n'umusirikare nje ndi umukozi wa rwanda sindi umukozi ahubwo wanera wa immigration nje ndi umudwani ibyo bindi byose muvuga uko mushaka nje ntabyoze ibyo mwana gakere yari yambwiye noneho ngo igihe nyine barasaba barinjira barankubita noneho kugira amaze kunkubita basohotse hanze nama numva imigari hanze ko abantu be birukwanka baraje barashyitse numva gusa baravuze ngo ni murango gane umwe aramubwiye ngo ni iyo kubita akaryango k'imbaho karasinda arinjira yinjira ari umugabo w'umufurero witwa Zaburoni mwene Zaburoni w'umujenesi oya ye nahubwo namumenyeye igize irindi iwe ni kwangaba yamagira ngo umumikazi ngo shukuru mungu hawutakufa tena ndamurebye ndetse nari ko nshaka gupfa ati ahubwo wari wapfuye ati ntamunyamurengo uzugera hano ngo agaruke ni wowe wenyine ati haguruka tugende ubwo ngubwo nta kirato nambaye ikanzu gusa naryo rigufi ndasohotse n'amaguru nyine amaguru kanya nta kantu nakamwe ufite nuko nyine gutya turazamutse tugeze kwa burimbo dusanze hahagaze imodoka arayibwira ntiyayikora baravugana gusa arambwira dutambuke turatambuka turagenda harya ku ikanisa rya sepake mu gasenga nimba murizi mu mbarazani yayo turicara arambwira ngo soze usenga ndambwira ati nyazasenga n'umukirisitu ati ngaho dusenge jyewe se nasenze kubesha n'icyaha niwe wenyine naba nta menshi yasenze yaravuze ngo mungu ngo tusaidie kwa iyi safari tunanze ngo mimi ngo siwezi kitu lakini ngo niwezeshe araceceka ngo amara aravuga ngo wame naje ndavuga ngo wame ariko yatangiye gusenga mbona kutangira kugira amasoza ibyo bankubitaga byose ntabwo nari kondira mbona kugira amasoza ararindimuka arahaguruka arafata umukongomani akoraho ati waje tugende turamanuka tugende iwiwe ubwo hari nko mu masangahe hari kwagera nko mu masaha atatu saa yine za nijoro turagenda dushika iwiwe dusanga umugore wiwe ari aho ngo haricaye umugabo aramubwiye ati se ntabwo kurya biri muno umugore ari kurya kw'abafurero ati hari bifu ariko nta mboga umugabo atumye yari ari kumwe n'amayesikota yiwe abiri baragiye hanze arabatuma ndetse namenya ko yabatumye baragiye ngo njye kubona umugore gayaritse mbona umugore ashyize umutsima ku meza ba bahungu nabo baraje bazanye inyama zokeje bazanye aho ngaho ngo turye turakaraba twese kama nkanje inyama ikaba ihinduka gusa igiti cyumye ndababwira nti ntanzara afite Zaburoni arambwiye ategeye mwamikazi ati ko ndabyumva hati ngaho soma amazi inyota niyo mfite nariko nama ngo tomera gutya amazi ku ijaga ngaje kuyirangiza ariko ibyo kurya ntabwo nshoboye umugore ati mama atege imana yo gufasha ukagomba ngaka ati kandi simvuga uyu mugabo waje ariko uko yakuzanye ati ni ukuri wenda ntugipfuye atari mu mategeko nyine ya bamaye ariko wenda ntako kibaye nti nta kibazo ni ukuri nitagira uko mva n'ubundi uzocumba turye biranga kabisa natamiye inyama ya mbere ndakanja ibi gusa ibiti ndayicira ndaguma ndavuga gusa ati mugume mu mpiya z'amazi ndaguma nywa amazi noneho aragiye ngo aje kugenda ndamufata yanaho gayanyibwiye ko izina ryari Zaburoni kwangaba ntikwangaba uragiye dusigara hano n'umugore wawe wenyine bamaye ntibaza hano bakatwica ariko umugore we yambwiye mbere ati ntiwemere ko basohoka nibasohoka njyaga bamaye boza hano bakakwica ndamufashe ngo mufate Zaburoni ati oke ngaha amasikote ntabwo mpangaha namwe nihagere umuntu uza hano kuhataka famiye murase ndumva aho nzobandi ba bana turasigaye Zaburoni aragiye aratinda ndagira ngo ahagarutse wenda nka saa sita irenga ngo agaruke araza arambwira ati mwamikazi biri katara ivi
ni kwenda Kitundu ndambwira safroni Kitundu tese kuri ho hari umunyamurengo yagiye Kitundu aragaruka arambwira ngo Imana yagukuye kuri Tanganyika ni Kitundu ezo hagukura ariko ko nagerageje urebe igihe nagendeye byanze cyane ariko mvuga ngo tugufungire hano uvira ariko byanze koje tugende bambwiye ngo kohereze sinkohereza turajana umugore atemera ko mujana tesaba nta kibazo icyo gihe si muhira byari bimeze gute nta amatelefone mwari mufite ngo babe bahamagara bakubaze se bimeze nari mfite telefone yanje wibuka udutelefone tumwe gafite antena za Motorola nari mfite telefone bari bajanye bamaye samuhawe nyine ubwo ngo hari atarabamo mayenketi de menshi rezo zageze zibura byari tara nyine amarezo ataraba wende wa mwanga twavuganye ukazi n'abana na mama mu rugo i Burundi nta gikuba cyari cyacika noneho tutangiye gurugenzi zaburo nabwiye wa mugore ati muhereze kamba mbi arayimpereza yamicika dutangiye kurira agasozi ngo nyorare subira inyuma yamicika bama bazana igiti bajombamwe bayishiramwe naca giti cyari ko kinyica ndu wenda yambura nakutse inzara izi zibiri z'amano manini n'ubu zazimera zagasera kandi zigapfa turazamuka twatangiye kuzamuka saa saba ya nijoro tugera Kitundu saa moya ya mu gitondo abandi ngo bazabagenda imodoka mwari mufite n'imodoka mugenda n'imodoka ta modoka iha bari ku musozi nuko utazi ikirungo Kitundu nayo nuko nguko ta modoka iha abandi ngo abafare bazabagenda isaha imwe jeho nahageze amasaha arengane ane atatu turagenda ngo dushike dusanga barahagaze ngo kuri prizo baravuganye na Zaburoni batangiye gutomboka arambwira ati ngaho gende ndane ndagenda mama ari kwinjira nsanga asari cakararo akarago kamwe bazabitaho ni ndava ati cara aho ngaho ndicara nicare hama habadukaho ibintu birandya ndahaguruka Zaburoni akiraho hanze nabo ngo aje kundunguruka ndambwira ati sinzi ibintu bibe bingi hano arambwira ati hangane birarika ugezeho nambura na rya kanju noneho bagumye aho ngaho ngo haje kuba nko mu masaa tatu araza arambwira ati ngiye uvira ariko takuba hata tumaze kubivugana na komanda w'ahantu wabamaye gabo Kitundu asubiye ibuvira naho bwa bundi twavuye aho ngaho kuri Murongwe iyo famiye yaba bashina kubwiye nibagiwe ni famiye Savura shefu wa imigrasio ahita hamagara Monique ko hari umuntu utetswe yamenyaga amakuru tugeze mu gasenga bamwe wa mwana utwari imbere aho yicaye ngo nta mugore wabamaye yahamagaye shefu wiwe ahamagara Monique noneho Gazaburoni izo gazo zose nagaze mbimenya nyuma abavuganye n'uwo mukuru wabamaye bavuga nako bigiye muri Monique asubiyeho rero nk'umuntu wantwaye uje gutanga ubuhamya buvira yahavuye nko mu masaa atatu saa ine saa tano abana bambikije barakingura kureba uwo mugore w'umunyarwanda uzawicisha abantu nizo gabari bande barinjira noneho ngo bakingure bwa bwana bubiri bwari n'ubwana buta bwa kadogo umwe yamuvuga ngo ko mungu wangu ngo ni mama pasi kubera ko nanje sinzi ntongara kuva nabaho kugeza ubu ngubu sinzi gutongana n'umuntu w'umunyamurenge w'undi muntu nyine ariko bamaye kubere ibibazo bari bagira bariya bapfuye n'ubu bantu nagaze ntongana nabo na mvuga ntasaba abana nabo kweri ku Imana nabatonganye nabo hehe bamambwira ngo mama pasi ngo wenje barire tapa ngo nakosesha Kongo amani kase muranzi data we ati ntutuzi simbisi ati ntutuzi aho iwanje nasiki ibyo byari bituranye tutuzi tuzi wa ukaduheza isukari twarakomeretse tugwaza malaria tukanywa mu gikoma ibyo kurya kankote yatundana n'ibishimbo twaza ukabwira papa gode umukozi waje akaduhereza isosi tukarisha ubugari ntoya no kurya sino bamenya abasirikare nyine ngo twatubanye muri benshi kandi ni benshi nageze mfasha nti simbaze bamambwira ngo mama pasi ngo ikala muri byabiheri gasi ndika ndahagaze barinjira ati kano karago bakuzanyeho ati bazanye ibiheri barunda aho ngira ngo byoza bijya bafungwa kagarago baragafasha bagataye hanze noneho numvaga umuntu ukoze ku muryango kubitaho ca gikanju tekniri kanju gyuzi ibiheri data we ati nta kibazo reka dukinga uri duhere hejuru turi gukungutire ndaryambuye ndarishinda ribashingirije bakabereretse umuryango baragiye barakunguse hanze barangaruriye ariko umubiri wose wari uzike igihuru bazabita ngo ni igisura kuko kuwakubiswe igisura niko nari meze namye mfuruta umubiri wose njye wari kufuruta nkaza furuta na hano mu ijosi
baragarutse bambwiye amakuru yose ati none turi hano nimba hari mayi uza hano kugukoraho turabanza tura umwe yari yanywa yari kumenya neza uwaba aramusobanuye bombi baramenya barababara ati twe twaraye hano hanze nuko n'umwanya w'imana wari utaragera ati mayi uza kugukoraho turabanza turasane atwice awe wafe abandi baza nyuma ga yacu barabona ko kwica aho niyo natangiye kubona ubufasha bw'imana bwa bwana bwa mabuguma aho ngaho kamwe nibaga karagiye kaja kubwira abagore b'abafurero kazi babiri b'abakristo bambaye bitambara bajya basepeza biwacu banzanira umutima n'inyama n'imboga z'ibihuru barawuzanye nawo na manyura nagira ngo mire hano ndagira ngo hano hari harafatanye ariko ibyo bihuru byari biryoshye ndavuga ibyo bihuru ngo birire hano niho mira kakangahe banzanira n'amazi ndanywa bararirimba baririmba indirimbo nigeze kubivuga hano impa yambwira abantu ariko iwe bitari kuri radio bandirimba indirimbo ya mukozi wetu anatupa furaha duniani atuongoza kwa neema na anatushibisha nejo bundi kwinjiza umuhungu waje mu bukwe narayiririmbye iyo ndirimba imbamo n'ahantu hose mu ikazi zangira ngo bayiririmbe mara yindirimbira barasenga numva ndafashishwe ngo mara azaniraga igitenge cyo kwifubika hejuru yagiye akaje imbeho iyo ntayina ariko numva n'ubundi bari kubakempera ubusa nta kibazo cy'imbeho nari mfite barasohotse gutyo zaburona barashyitse avuye ibuvira ndagira nti yagize isaha imwe ageze buvira aragarutse nk'isaha n'inusu araje barasohoye turagiye gusamba kwa komando ofise nabonye igitundu papa imyaka yose nabaye uvira ntayo nabonye izo ofise ziheruka igihe cya mubuto ofise irimo iriya mashini ya ekiri bazayita ngo ni idakitiro niko bazayita mu kinyamurenge ni idakitiro amaklasere amadosiye y'abantu ordre naratangaye ninjiyemo gusa unyibona ndavuga ndinjira karibu mama babanje kuza bavuga iringara barambwira ati suringara ntiyo ndarize bararivuga ngo bageraho bamwe bakavuga iringara abandi bakavuga igiswahili buri muntu yavugaga imvugo yiyumvisamo umbwiye iringara akamusubiza iringara umbwiye igiswahili tukavugana igiswahili n'abafurero bavuga ku ruhande nanjye kakivuga baransambisha ndababwira mbabwira ko natumye n'abantu ngo baza kubabwira ko njyewe nagiye icoko ngiye gusura mutegutsi rimwe neza naho ibyo bansambishije ariko nabasirikare njyewe byo kwicara no kumara nanjye ntabyunze ati kandi uzi ugenda i Rwanda uzuza hano ntuzuza mu kazi uzuza gufata amakuru ukayashyira mutegutsi i Rwanda tuyari abamama banza n'ibyo kurya nababwiye ngo bazababwire je mutebutsi ntuyu nguyu uyu wundi muhaye muvuga uyu komanda de ville nzo mwibuka izina zari kubwira nti mwene data wacu ariko muyindi nzo abasinzira turi benshi nti naho mutebutsi ni mwene data wacu mwacu na kijege ni mwene data wacu mwacu tijawe inza ngiye i Rwanda kabiri cyoko gusura mutebutsi si mutebutsi kandi yagiye wenyine anyajana n'abana basengeneza banje baki inzanja kubasura tukaja gutarama tugasenga mbabwije kuri ku Imana iri mu ijuru bazambaza n'amakuru ya Uvira nteze ndamenya amakuru ya Uvira je ubwanje Uvira sinkiyisanzura mugende mubaze mwamikazi wa mbere y'uko intambara iba na mwamikazi w'ubu ngubu zarahindutse singitarama mugende mubaze n'abaduwane dukorana singitarama nagaze ntarama kuri murongwe nkageza saa tatu saa ine ya nijoro ndi mu kazi kanje ka brigade recherche ya douane kicara aha ngaha mu kabare abantu twatumye bakagenda bakatuzanira amakuru ko marishandi ziranga ntingataha ntubu nyine inzava ku kazi kuri frontiere nkamashika imodoka ikadushitse ikagenda idepoza umuntu wiwe umunsi yagize ikibazo kamashika muri parikingi ngafata moto ikanyiza sinkigira n'inzu imba kuri hoteli kuri Tanganyika mugende mubaze ndavuga amakuru yawe vira harayo nzi barantegera tese uzi ugenda ntingiyeyo kabiri navuze kabiri ariko amaze kugendayo gatatu nti n'ubu ngubu nimba mutanyica nzosubira sinareka kuja gusura abantu tuvukana ntibibaho namwari mwebwe ese mwebwe ubu nyine babaha bakabajana muri Angola muri Zambia wahandi muri Tanzania mushiki wanyu ufite itike yo kwishura akaza kubasura mwemererwa nabi ko umuntu w'umusirikare muvugisha ukuri kw'Imana aho mushiki wanyu aje kubasura umusivire ngaje aho uko bayihisha abakongomani
umungara yavuga tukagenda mu Swahili yavuga tukagenda mu Fransa yavuga igifaransa cyanje gike nka kivuga kweli no no hongo amare umugabo umu from abandu ndarambira ati Irene atereka nkubwire ati nje sundu munyakifu atabanyakifu mufite ibibazo atukuhaye uvuga ko uravuga kuri kw'Imana kandi umuntu uzukora ikintu hari ukuntu uzumureba nje nakurebye mbona nta kintu wiyagiriza inyuma y'inzu uyu uwakuzanya hangaha Zabulone ati yavuye Uvira yazanye umwirondoro wawo wose watanzwe n'abakongomani batandukanye ndipuru saniyo yakuvuze nabi abandi bose bakubwiye batubwiye amakuru ati yabari abana bakurinze wabagurinda niko baragukengirana ati ko baraza hano bakavuga ngo barica abantu ntibica gusa abasoda barica n'abasivili kubera wewe ati none mama ntacaho ufite ugiye gusubirayo ariko kusubirayo pawo ndi munyamurengo uragera hano ngo asubirayo abazabazanye bafite bizaka ati uko yo mwenye wanyu mwe ngo ni kayira yaraje hano yahakuwe n'ibihumbi bitanu z'amadolari wewe habe n'urudolari rumwe ntago rukerwa rero wowe ugiye gusubirayo urasubirayo nk'intumwa uganda ubwira abanyamurenge ngo ntacyo dupfa nabo turavukana ariko uzaza wivanga mu bintu bya politiki azobizira umuntu azabesha rumeze nkawe turabica nk'ituturere tuja kwica abantu gusa ati none turinze ordre ya Monique kuma hangaha umwami ushike uko rero niko wavuyeyo ndamushimira ndahaguruka ndasenga naransohora twasiye kunkiza muri Gaprice mwanya ngugere indege ya Monique iraza tururira indege turataha itura kuri Kavimvira sanga imodoka ya brigade iranteze ndayuriye na cya gitenge ga kamba miliyo yaracitse tayo gifite sinko yagiye no mu biro bya brigade hariya kuri muhe ibarabara gizone hari hari ho umukomanda w'umubembe ngo ni mbari moto peke ndagira ngo arambiye ko amakuru yanje bayamenye nuko byagenze nihangane pole sana nabagezi banabi nuko bizabimera mu isi kandi yibazo bizabishikira abantu bahari bazima bampeza amabwiriza uwa nibiki turarangije ngo dusohoke umuhungu wa Zeribaberi nawe izina ryende mu kugerageza kurigarura rikanyibagira araje arambwiye ati damu amikazi ati ibyo dada ambwira umugabo w'umunyamurenge wo muri KDC ugisiri imberi nzamukubwira nimara kuvuga amakuru yawe unje yose nzavuga izina ry'uwo mugabo ati niwe waje hano niwe wakureze ati bamaye bari kumenya kuri mushiki wa mutegutsi gute bari kumenya ariya makuru yose kuza ugenda Rwanda gute ati ni naka niwe waje hano avuga amakuru aho rero ntishingiro ryanje icyatumye kubwira ngo kubwire ushuda ryanje amakuru yanje yose azagendera nkavuga ngo banyamurenge bakongomani rusange kongo ntiyogira amahoro tukihe ducana inyuma tugenda kubeshera kandi nabo naramubabariye arabizi na bene wabo bamwe barabizi narababwiye abakongomani muri rusange tukihe tubesherana nta mahoro tuzogera rero ngaho ni mbumbaza nanje ndafite recommendation za kuguhereza ayo reka tugere ku musozo nta bibazo byinshi ubuhamya bwawe burasobanutse biri open umuntu wese karabwumva ariko cyo mbaza akarengane k'abanyamurenge benshi baza batekereza kuko ari akanone cyane cyane nk'urubyiruko abantu bakiri bato nk'uko kwacu n'abandi bari munsi yacu ariko ndumva ko ari akarengane katangiye kera cyane ariko igitangaje nuko kugeza kuri ubu nyine hari n'abanyamurenge uretse abandi banyamaha hari n'abanyamurenge batazabemera kuko tuzatwicwa tuzira kuko turi abanyamurenge ahubwo bagashaka kuzana ibyaha n'ibindi bintu byinshi byo kubishyiraho bavuga ko hari ibyo tuzira kawe muri ako karengane kawe n'ibyo byose waciyemo urumva waraziraga iki bakuzizaga iki bagushakaga iki impamvu nyamukuru yatumaga bagucisha muri izo nzira zose nta na kimwe kibaho no kuzira gusa uwo ndiwe uko ndi ukuri uko twaremwa hamwe n'ibyo ngibyo nzakubwira ayandi makuru ukuntu nagize infection yo kugura uko mu gatumba n'abangwajije n'ukuntu nabayeho icyo numva gusa ni uguharanira kugira neza ba banyamurengo zawumva kugeza uyu munsi bavuga ngo ibyaha byacu ni bo babigira
uwo nguwo uzuva ngo abanyamurenge bagira ibyaha niwe munyabyaha ni kimwe n'uwo ngo nakubwiye ibyo wagiye kundega kuri bamaye abanyamurenge tugira ibyaha ni iki guti iwe uzi ibyaza akora ibyaha byiwe yiyagiriza niwe munyabyaha abantu bose mwumva baya batafuwa izina hari iradiyo cyangwa nategereza iriya imbari zatahuka n'imbari ibiki umunyarwanda umwe haya avuga nyine ambabarire kuvuga ngo umuhutu je singirira ni kibazo n'abahutu haraba no mu Rwanda muri genocide harabakije abantu ku muhutu si gitutsi no ku mututsi ndabivuga je buri munsi sagakiza turi abantu twese style nabari amoko yose yo muri Congo aravuga ngo abanyamurenge turi ntagondwa ngo tuzatwica abantu batugira gute ngo tuzogira ibyago bike naravuze ngo uneshwe mu izina rya Yesu abanyamurenge haraho yariyumva bagiye gutera imihana y'abapfurero batuye baturanye kuri abanyamurenge bazabahora byensire bazabanarwana ariko baje guterwa uyo muntu nawe azuvinodi azoyumva imana imabare se wivugishije kandi n'iriya bibira hayitwaza iriya numurira hayirahuriraho naha abanyamurenge birwa bavuga ubusa kuri mukumva birwa bavuga ngo ibyaha ni ibyacu ni ibyabo ibo si ibyacu nimba afite icyaha mwamikazi ndashobora kubwira papa mentose nkakubwira ngo nagize icyaha narenganije uno muntu kandi icyaha cyanjye mwamikazi ntikizohorwa ubwoko bw'abanyamurenge no hari umubembe mwavuze ngo politiki iri imikingo nimba ari abapolitisiye bacu bazagenda kubesha iriya mbere cyo se ndi umupolitisiye simbizi ariko si abanyamurenge no abanyamurenge turi abakristo tutari twese dufite abakirisitu dufite abakirisitu dufite abakristo lote imana yaramubwiye ngo shakira abantu bangana aragumara arapunguza araruhagera kuri degre imana itashatse itashobora kuzumva ihitamo kumubwira ngo va muri uyu muhano ugende ni ukuri ko kiri mu ijuru yaba hari hakiriho iyo opportunity yo kuvugana n'imana imana ntiyo dusaba umubare w'abakiranutsi murenge ngo igihe azahita ubwira ngo ntituve muri uyu murwa dusohoke tuve muri Congo wari uvuze kuko hari recommendation ushaka gutanga ku bakongomani bose rusange abanyamurenge ndetse n'andi moko ari muri Congo rero tuguheza umwanya nanone utange iyo recommendation turi dusoza n'ikiganiro cyacu urakoze papa recommendation shobora gutanga muri Congo mu kongomani w'isahari wenda tuzagaragaze tuzaba dutanga ama interview mu ndimi zitandukanye byodufasha kubera ko umuntu aravuga wenda bamwe babitegera ntibumve neza ariko prepare muri Congo hari benshi bumva ikinyarwanda kivamwo kinyamurenge kandi navuze n'ikinyarwanda imvugo si ikibazo nabo bakongomani barafite imvugo zo muri Congo Brazzaville abakarunda ba Angola wherever they coming from icyo si ikibazo ariko recommendation mpeza abakongomani bose kuri rusange inshuti zanje abanzi n'abatanzi uyu ni umwanya wo kubabarira ejo bundi hari abantu baraye bapfuye Goma jewe nagize ikibazo iyo abantu bose mpaye numva amakuru ya Congo umutima uzurya ukarya karyamirinda nkaza numva ko ndashaka gufata umutima wanje guke kubera kuremera kibaza papa Mantos kugeza kuri uyu munsi hari umwana umuntu umwanya wiwe yasohose ngo baramurashe hariya ku ibarabara manifestation si nziza ntikenewe ariko kandi yabaye izwi muri leta saba ari abantu baziziki papa rero abakongomani recommendation tusahamiriyane tubabarirane kugira ngo kongagira amahoro nagiye hariya mu Bugande umugore umwe arambwira n'umugabo w'abanyarwanda barambwira ngo nta makoro Congo izogira ngo irimo ubutunzi bwinshi ngo ibihugu byo hanze bihanze amaso ngo natwe abakongomani twese turabavuayo iryo niryo jambo bambwiye ngo abakongomani mwese bumve ba bashaka kunyufisha ko ntari umukongomani ndababwira nti habe niyo mwafata imbuga itamukanke baguke narapfuye kenshi sishobora kubundi bwoko njye ndumukongomani barambwira ngo abakongomani mwese murabavuayo nguje wese ko abahenda none abakongomani inshuti zanje dukundana twavukanye imyaka 500 ibihugu hano hanze ko biraduseka biteye isoni igihugu kiri nka Congo none wo kikiravuga mu bihugu by'ibikene biri muri Afrika Congo ya biso Congo ya kala Zaire biteye isoni pero se rubumba shugenda ukagera mu makaya ya Jekamine amazu yari yagaza kayangana ubu nyine yabaye imikororomza imeze nk'amaganga tubabarirane
abapfuye baragiye atari uko turaguma dufi turaguma dufi bakongomani tubabarirane tureke gushukwa n'uciye aha wese ngo karadushuka tugiranire imbabazi dusubire tugarure rwa rukundo rwakira igihe cy'amabutu wagaze ukubita umusirikare ntashobora gukura urusasu muri sefu ngo akurase yaje kwibuka mukubita agahunga ariko ubunyine ngo umuse ngo karaza kwiba n'umusivire ufite imbunda gusa katangira kurasa tunaleta haya bakongomani tunaleta haya yego reka turangize tugushimira kuko wemeye kwitaba Methodist TV ukabasha kutuganiriza ndetse ukaganiriza n'abakunzi ba Methodist TV ariko kandi ikiganiro cawe kigiyemo inza ntangira mbwira abantu ngo ntakure cyane habaho imana itakura umuntu ndetse kandi ntakure cyane habaho imana itageze umuntu urumva kuko yamukuye kure kandi mugejeje kure kumva ngo utetswe inshuro zibiri muri Kongo ukakubitwa ukanyagwa ibyawe ugafungwa bakakurekura ukaba wicaye muri Amerika muri Texas urumva ko Imana yamukuye kure cyane kandi Imana imugejeje kure cyane urumva ko ibyo yanyazwe kuri none ndatekereza kuko yabigaruriwe ndetse ashobora kuba afite byinshi kuruta ibyo yari afite icyo gihe cyane cyane abantu nibo bazababura ariko ibintu biraboneka Imana itaragukuraho amaboko ubu ugifite chance yo gusubira kuba uwo wifuzaga kuba uriwe urugenzi rwa kabiri ni kurunshimishije ko gutekwa kwawe igitumye runshimishije nuko numvise ufatwa ugafungwa hari ahantu bakujanye ukagenda amasaha arenga ane n'amaguru inkweto zikagucikiraho imyenda igashira ariko waje kugaruka n'indege urumva ko ari ukuntu Imana imwe na rimwe bazagutwara nk'umuntu unyazwe ariko baje kugarura nk'umwana so biranshimishije nubwo hari ibyo byose wavuze nubwo waciye muri ibyo byose ariko ikitunejeje ni uko ukihari ugihagaze ukihavuga ubu buhamya kugira ngo n'abandi benshi babashe kubukiriraho rero turagushimiye cyane kandi dushimiye n'abakurikiye Methodist TV bose ikiganiro cyacu rero naho butaha tuzaba tukugarura inshuro nyinshi nitugukenera kuganira urakoze cyane God bless. Bye.